Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka Imana Nyiringabo abaho umugisha abarinde. Uwiteka Umwami Nyiribihe abaho umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uwiteka Imana Nyiringabo ise wifite imyuka byose abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro. Mbanje kubasaba imbabazi rero ijwi ryanjye ntabwo rimeze neza. Amajoro mazemo iminsi nkeka ko harimo na ka fatigue corporelle byanteyemo akantu kameze nk'akagripe cyangwa se wenda simbuza no kumva nayanduye, ariko ntabwo bimbuza gukora umurimo wanjye muri byihangane nk'abana b'Imana. Tumaze iminsi dushyizeho groupe ya Telegram imaze kugira abantu 200 barenga. Uyu munsi rero hakaba aribwo hari bujyeho akugi. Uyu munsi nibwo access yayo iza kuba restricted, hanyuma dutangire noneho kureba uko tugendana, tutangire kureba imyitwarire yacu mo hagati muri twebwe bimbereye iby'umugisha nta numwe nakuramo. Twagendana neza ntihagire n'umwe uvamo, ahubwo hakagira abiyongeramo. Ariko iyo ibintu byanze igikwiye kirakorwa kugira ngo ibindi bikomeze. Ibyo ntabwo mbitindaho. Management ya za groupe zaba za WhatsApp cyangwa Telegram murabizi, iyo bitagenze gutyo ntabwo bigenda mu by'ukuri. Ikindi nashaka kuvuga, ndashimira abantu bose aho bava bakagera bakurikira urubuga nyigisho cyangwa se urubuga rw'ishuri hakurya y'ubuzima. Ndabashimira iki bavandimwe, ngiye ntabwo naje nje gushaka abantu mu buryo wenda navuga buri lucratif, donc bwo kwinjiza amafaranga cyane, sicyo ngendereye, ahubwo nuko izi nyigisho zigera dans le temps et l'espace, mu gihe cyanjye, mu gihe naherewe ubutumwa, hakazagira igihe nzaba ntari no muri uyu mubiri, abantu bazakomeza bakazumva n'iki. Iyo ukoze like cyangwa se ugakora subscribe cyangwa se ugasharinga cyangwa no kuri cloche, ni wowe bigirira akamaro kurusha giye uko bikangira, kuko notification iyo ikiganiro kigiye urabibona. Wenda nanjye ku rundi ruhande, kuko channel yanjye iri monetized, niko bavuga harya, iri monetize, nuko bituma wenda nanjye hari tuzajya mbona ku kwezi, ariko aho se ho ndambirije. Rero icyo bashimira ni iki, muri bakeya ariko bahoraho, muri bakeya kandi beza. Nimwe bishobora mujye musharinga ibi biganiro, kuko ni umurimo w'Imana muzaba mukoze. Aka kantu mu gatandukanye no gusharinga bimwe byo kugira ngo bonabona abantu, no, ariko bamwe muri mwebwe bagiye babwira bagenzi babo ibi bintu, bituma hari abamenye ukuri, ibibazo bari barimo bivamo. Muri groupe mwamaze kubona ubuhamya bw'abantu uburyo Zaburi zabafashije. Ubuse koko bavandimwe, niba umuntu yari mu kibazo akakivamo kuko wamubwiye uti hari ikiganiro kiri hariya cyitwa hakurya y'ubuzima, jyaho wumve, akumva Zaburi akava mu kibazo, urumva umurimo w'Imana wakoze uko ungana. Rero nusharinga link y'iki kiganiro, izina ryacyo, uzamukoze umurimo w'Imana, kuko hari benshi bazatabarwa biciye muri wowe. Ntabwo ari Mpetamacumu Claude wenyine rero ukora uyu murimo, namwe mwatangiye kuwukora. Mbashimye mbivanye ku mutima kabisa. Uwiteka abagirire neza, mwebwe abari hano mu Rwanda, mu bihugu by'ibituranyi, mu bihugu bya Afurika, Iburaya, Amerika, kujya no muri za Mexique n'ahandi, mu Burusiya, ndetse naho igice cy'Iburaya cy'Uburusiya n'igice cya Aziya cy'Uburusiya, n'ibindi bihugu byinshi za Qatar, Dubai n'ahandi.
umurimo murimo mukora Uwiteka awubahere umugisha. Ndabashuhuje mbifurije amahoro y'Uwiteka Imana Nyir'ingabo iso ubabyara. Kuri iyi groupe nasabaga abantu barimo biyemeje bafite icyo nakwita bumva bafite umuhamagaro nabo muri ibi ngibi, yuko bajya bafata nk'ibyo nashyize mu cyongereza cyangwa mu gifaransa bakabikorera traduction, hanyuma bakaza in box bakabanza kunyereka icyo kintu uko gikoze, hanyuma tukagira inama yuko tugishyiraho. Ntabwo ushaka kwiharira kwigisha, ngize umugisha uva ku Uwiteka mwese mwakwigisha, bityo tukabasha kugera ku bantu benshi bakamenya ukuri kandi bakabatuka. Ahubwo ni ukugira ngo umuntu atagira ikintu akora akagikora mu buryo butari bwo, atari uko abigambiriye mu bugome, ahubwo ari ukubera ko atasobanukiwe ikintu runaka akaba yayobya abandi benshi. Mu gihe unyandikiye ukabona simpari singushubije, rindira, ntabwo turi mu marushanwa, rindira. Rero iyo uje ukajya ku rubuga ugapubliya ikintu wabanje kumbaza singusubize, ukihuta ukaza kugishyiraho, hari icyo mba mbona, ubwo hari n'icyo mba nkwiye gukora. Jya wihangana, buri joro njya ku rubuga, jya wihangana hanyuma nze kugusubiza. Ikindi, abantu bari out of country, bari hanze y'u Rwanda cyangwa se diaspora, hari abamaze kugera muri iyi groupe, it's okay, mugumemo. Ariko hari na groupe yo hanze ngomba gushyiraho uyu munsi cyangwa ejo kwa 4. Iyo ngiyo nayo ni ya Telegram. Icyo nashaka kubabwira ni iki, nuko ngiye ku giti cyanjye uzajyamo n'uwo nzaba nashyizemo, first of all. Icya kabiri nuko umuntu wabishaka afite impamvu runaka akayinsobanurira ari muri groupe yo mu Rwanda, ariko ashaka accessinga na yindi yo hanze, afite telefone ifite capacity yo kugira ngo ikore ibyo bintu, nabimuha kubera impamvu runaka. Ariko iyo groupe yo hanze mfite impamvu ushaka kuyishinga ukwayo kandi narayisobanuye, si ngombwa ko nyisubiramo. Ikindi nasabaga abantu bakomeza kwandika akambwira ati nkorera ibi nibi, akanyoreza amatariki, ibyo ntagiye ntabivuze, doko bigaragaza ko ibiganiro biri ku rubuga atabyumvishe. Rero nabona ntacyo mushubije, hari igihe mba afite akazi kenshi, ariko hari n'ibintu rero ukabona atari ngombwa kubisubiza. Rero ako ka grip kandi karibuze gutuma ndangira imyitwarire itari myiza, mu byihanganire. Tumaze iminsi turi muri numerology, hari abantu babajije ibibazo biri pertinent, ariko banasubizwa n'abanyeshuri bagenzi babo. Donc ikigaragara icyo gihe nk'umwarimu, icyo uhita ubona wa wundi icyo yabajije cyari gifite igisubizo mu byo nigishije, hanyuma kuba ashubijwe n'umunyeshuri mugenzi we nuko hari aho atumvishe neza. Rero kuba atarabyumvishe neza ntabwo ari ikosa, kandi kuba yabajije nabwo si ikosa, ariko kuba yashubijwe n'umunyeshuri mugenzi we nuko umwe yumvishe yitonze, undi abikora yumva mu buryo bwihuse cyangwa ntiyatega amatwi byimbitse. Aha ndashimira abantu bari muri groupe barimo badufasha mu gusobanurira abandi banyeshuri bagenzi bacu. Twese turi abanyeshuri, twese turi abarimu. Uwiteka aduhe umugisha, dukomeze amahoro. Muri numerology rero igice cya 4 ni igice gito cyane nshaka kuvugaho, kuko cyo uburyo ndi bukivugeho nzagikorera development, kuko ndashaka kubereka connotation cyangwa se ihuriro numerology ifitanye na Bibiliya. Buriya muri Bibiliya harimo numerology gusa, nicyo kintu kigize Bibiliya, ariko nta hantu babivuga, nta hantu babisobanura. Aha ngiye kujya in deep mu nyigisho zigiye kuzakurikira.
njye mbereka mbahe za link mugende musome, abakoresha icyongereza, abakoresha igifaransa, abakoresha ikigezi, je n'entrerai pas là-dedans, ntabwo nzajya mukure, nzajya mbereka akantu mugende murebe ukuntu muri Bibiliya harimo ibintu byinshi cyane bigengwa na numerology, ndetse ndagira ngo mbabwire ko iyi numerology yemewe muri Bible, n'abanditsi ba Bibiliya barayikoreshaga, ariko noneho no mu buryo Bibiliya yanditse nzagenda baha reference biblique cyangwa se Bible references, mugende mu birebe. Aka kantu rero tugiye kureba icyo bita gematria cyangwa se gematra cyangwa se gematri, hanyuma mbahe bonus ebyiri mu byo nigeze kubasezeranya. Izo bonus mu kuzibaha ziyongera ku kiganiro kigufiya, hanyuma bigire ikiganiro gifite range nziza ya mwayene. Ariko iyi gematria tugiye kureba tuzayitindaho, dukurikizeho ya yindi notaricon, dukurikizeho niyihe temuha. Hanyuma kandi kantu wenda ntari narenga aho ngaho, umunsi w'ejo kwa kane nshyiraho groupe yo hanze, nzaba ndokipe. Kwa gatanu nzaba mbategurira ibiganiro byo kwa gatanu, kwa gatandatu, ku cyumweru, kuko nibwo mubona umwanya kandi nabwo mbaho ibiganiro birebire. Ndagira ngo mubwiye yuko ngiye kuzajya nshaka umunsi umwe mu cyumweru wo kuvugana n'abantu, baba abo hanze baba abo mu gihugu. Murumva bidakwiye? Muri comment muraza kumbwira. Turebe rero gematria. Gematria yitwa kandi gematrie mu bakoresha ururimi rw'igifaransa. Wenda mu gifaransa baravuga ngo c'est une forme d'exégèse propre à la Bible hébraïque. Urumva icyo kintu? Ngo la gematria est une forme d'exégèse propre à la Bible hébraïque, aho bateranya agaciro, aho twashatse kuvuga ngo ni forme runaka ikoreshwa mu buryo bwihariye bw'ibanga bukomeye na Bibiliya ya Kiyahudi, aho bateranya agaciro k'imibare igize cyangwa ivuye mu nyuguti no mu magambo, bagira ngo bashakemo ubusobanuro bw'ibiriho. Yaba gematria, yaba temuha, yaba notaricon, nibwo buryo butatu bukoreshwa mu guteranya inyuguti mu buryo butandukanye hakavamo ubusobanuro. Nibyo bita Akmat Haziluf mu Kiyahudi, mu Giheburayo. Akmat Haziluf nicyo bisobanura. Ubwo rero ubwo buryo bukoreshwa mu kubashisha, ndetse mu kubabashisha bonyine, ndetse no gusoma no gusobanukirwa igitabo cyitwa Torah. Icyo gitabo cya Torah murakizi. Hanyuma ubusomyi bwa Talmud bwemera kandi bwemeza ko gematria classique tukuvuga gematria classique ya kera mu y'umwimerere ari ngombwa cyane, ariko ko itagomba gufatwa nk'ikigirwamana. Ni ngombwa cyane mu kuyikoresha. Iyi gematria ishingiye ku kubara kw'Abayahudi, n'uburyo bo babara, uburyo babara Abayahudi, ariko n'andi moko atandukanye yose anyanyagiye kandi aturiye inyanja ya Mediterane akoresha iyi forme yitwa gematria mu kubara ibintu. Ikije cyose barabara, buri kintu. Bavandimwe, hano hantu harimo ubuhanga buhanitse. Mugiye kuzareba amazina y'Imana mu byo biri imbere, aho tuzajya tubereka ijambo ryanditse, urebe irindi opposé yaryo, usange ofet iryari ryanditse ntabwo ari byo byasobanuraga ikintu, ahubwo opposite yacyo, cyangwa se uburyo ushaka kugisoma uhereye iburyo uza ibumoso. Murabizi ko twebwe dusoma tuva ibumoso tujya iburyo, ariko hari aho tuzakoresha kuva iburyo tujya ibumoso, hanyuma rya jambo turihindure urisome à l'envers, uhereye none ibumoso ujya iburyo, ugasangamo izina ry'Imana runaka.
ntabwo ari imana runaka, wenda ndavuga izina ry'Imana, izina runaka ry'Imana. Ahangaha hakagenda hasobanuka ibintu byinshi cyane biri muri Bibiliya byanditse ku buryo nakwita bw'ibanga. Ibyo ubona usoma ntabwo ari byo biriho, hari ibindi, hari indi forme, hari ukundi kuntu basoma Bible. Ibyo ngibyo byose tuzagenda tubireba. Iyi gematria rero ishingiye ku kubara kw'Abayahudi, ariko andi moko yose anyanyagiye kandi atandukanye, menshi aturiye inyanja ya Mediterane, bose niyo bakoresha ku kubara ibintu byabo byose, kandi bahurira ku kintu kimwe. Inyuguti zabo za alphabet bazandika ziri kumwe cyangwa se zibangikanye n'imibare. Ni ukuvuga iyo yanditse urugero Aleph cyangwa inyuguti ya mbere ashyiraho rimwe, nk'uko wakwandika A ugashyiraho rimwe, B kabiri, gutyo. Alphabet zabo abo bose, baba Abayahudi baba y'amoko yose aturiye inyanja ya Mediterane, bose alphabet zabo bazandika zibangikanye n'imibare, ku buryo uvuga inyuguti alphabet runaka akabona umubare runaka, ku buryo ashobora byababayemo ikintu bamenyereye, ku buryo ashobora kumva ibyo uvuga we abibona mu mibare. Murumva ako kantu? Aha rero wareba icyo bita numeration arabe, ariyo bita abjad. Abjad byandikwa ni A na B na J na A na D. Iyi numerology yakoreshwaga n'abasofrimu. Abasofrimu n'abanditsi b'Abayahudi cyangwa se scribe, n'abanditsi bo mu buryo bwa kera babitaga scribe, cyangwa nabwo wenda nabigeranya n'abasekreteri, kuko abascribe bo bari bafite umuhamagaro ukomeye wo kwandika ibintu uko biri, ari umwuga wubashywe, ari abantu b'abahanga ukuntu, ntabwo ari ka secretariat, no pas du tout. Yego, abasofrimu rero ce sont des scribes b'icyo gihe, bo mu buryo bwa kera, bwakoreshwaga kandi n'abantu bavugaga cyangwa ababaraga, cyangwa abavugaga. Niyo nshatse kuvuga ngo abantu bavugaga, bavuze abahanuzi b'umutwe, cyangwa se ababaraga, ni ukuvuga ngo ni abakoreshaga imibare bagahanura. Aha hantu ubwo buryo bwakoreshwaga n'abavugaga. Ahangaha bashatse kuvuga abahanuzi b'umutwe. Hanyuma ngo n'ababaraga, kera hariho abantu bakavuga ngo uriya ngo aravuga. Muri icyo gihe nyine uriya muntu aravuga, ubwo abantu bakaba bazi yuko ikintu avuze kiba cyo kandi kiva mu mutwe we. Undi yahita akavuga ngo uriya arabara. Ni ukuvuga ngo uragenda ukamubwira amazina yawe, ukimara kuyamubwira agahita abona imibare runaka. Bo banabikoraga mu mutwe, si nkatwe tugomba gufata amakaye, hanyuma abo wamubwira amazina yawe akabara agahita akubwira wowe wese aho ngaho. Ijambo gematria rero ni derive y'ijambo ryo mu Kigereki, ubundi no mu Gifaransa risobanura geometrie. Amagambo gematria cyangwa gematrie akoreshwa nk'ijambo rimwe rikora ikintu kimwe. Nubwo umuntu avuze gematria cyangwa ukunda kumva avuze gematrie, uvuze gematria akoresheje urundi rurimi, uvuze gematria akoresheje urundi rw'Igifaransa, ariko ni ijambo rimwe kandi rikora ikintu kimwe. Ariko abandi bayita ubuhanuzi bwa Kiyahudi ukoresheje imibare. Hari amoko rero atandukanye ya gematria. Hari ubwoko bwa gematria classique, ari nayo ubusobyi bwa Talmud bwemera yuko igomba gukoreshwa kandi ikoreshwa no muri Bibiliya. Iyi gematria classique ni ikoreshwa no muri Bible. Hakaba n'ubundi bwa kabiri bwitwa la gematria siduri. Siduri ni S, ni sa, ni i, ni da, ni o, ni u, ni ra ngufiya na i. Siduri.
nabwo burakoreshwa muri Bible. Hari na gematria mystique y'amayobera hishe. Iyi ngiyi irakaze, tuzabireba. Hari n'ikintu bita, ndakivuga mu gifaransa ndamaze kubisaho bagisobanura, hari ikindi bita le procédé par intégration Milui. Intégration Milui irakora cyane muri Bible, nayo tuzayiga. Hari rero iya kane yitwa gematria hermeneutique, hama hakaza na gematria arabe, abjad. Ikimenyetso cya gematria muri Bible kiri mu ntangiriro 14:14, kuvuga igice cya 14 umurongo wa 14. Ahavuga hati Aburahamu yumvise yuko mwene wabo yafashwe mpiri, atabarana n'umutwe we wigishijwe kurwana. Bavukiye mu rugo rwe bari 318, barabakurikira bagera i Dani. Umwanditsi Raci aravuga ati abatambyi bacu bigishije gutya. Eliyezeri wa wundi Aburahamu yajyaga avuga yuko ashobora kuzamuzungura yari wenyine, ariko gematria y'izina rye yari entre parenthèses 1, wongeyeho 30, wongeyeho 10, wongeyeho 70, wongeyeho 7, wongeyeho 200, bikaba 318. Mu bitabo tuzabona da Bereshit Laba mu gice cya 42 umurongo wa 2, n'igitabo cya kabiri cya Nedarim umurongo wa 32a, haraho niho bavuga gematri ya gikirisitu, uburyo ikora n'uburyo ikoreshwa. No mu epitre, hari epitre ya Barinaba igice cya mbere kugera ku murongo wa 8. Ahangaha ndashaka kubabwira ikintu. Izi reference mvuze wenda zo ntuziteho hano hasi, murebe ya yindi ya 14:14, ama ndaza kuza kuyisonera mu kindi gice cya gematria ngiye gukora mu kiganiro kindi gikurikira iki ngiki. Ariko ndashaka kugira ngo ahangaha mpinira, hanyuma mbabwire ikintu. Mufata amakaye, mufata amakaramu. Ubu tugeze hahandi ngiye kujya nigisha, mwandika mujya kureba. Ahangaha hazabafasha abavandimwe. Mugiye gusobanukirwa ibintu byinshi cyane bituzengurutse. Mugiye gusobanukirwa ibintu byinshi cyane tutajya tubwirwa. Mugiye gusobanukirwa ibintu byinshi twakoreweho n'ibikidukorerwaho n'ubu ngubu. Hanyuma mujye mumbaza. Ahangaha reka mbahe bonus kuko isomo nateguye ko rigarukira ahangaha ngeze. Uko rihagaze mwihangane nuko. Ariko mfite impamvu. Hari igice ndimo ntegura avec circonspection. No kuvuga ngo ndimo ndagitegura nitonze cyane. Aho ngewe hari akantu nari bagiye kubabwira ibi bintu nabyize kera. Ubu ngubu mwebwe mufite icyo gihe ntabwo twari dufite access kuri internet ngo ujye gushaka ibintu. Uburyo nabyizemo no buryo buri bwa esoterique buhishe, byari n'ibintu biteye ubwoba kuba wavuga yuko urimo wiga ibyo bintu. Bakwitaga umurozi cyangwa umusataniste, cyangwa se hariho naho bashoboraga no kukwica. Urumva rero mwebwe mufite amahirwe yuko ngiye kujya mbabwira ikintu byarantangaje. Nabonye kuri internet biriho, ukabona umuntu ahise akubwira ngo dore ngiki, akakisana kuri internet. Mufite amahirwe menshi cyane. Ngewe ibikaye mfite byansaziyeho, bimwe nagiye mbipfunyika mu myenda kugira ngo bitagira. Mwebwe murareba hariya mugita mubibona. Rero mwige, mwitonde, tugendane gake gakeya muzamenya. Ngero nabyize mu buryo bwa kera d'une façon ancienne, mwebwe murimo murabyiga mu buryo bwiza bworoshye. Niyo mpamvu mufite umugisha mwinshi nk'abana b'Imana, ariko nanjye ndawubifuriza. Ariko ngewe bagenzi banjye naravunitse seriously. Ngiye kubaha bonus y'ibintu nshaka
kubabuza gukora, nimubyemera nimutabyemera muzajya mukomeza mubikore. Ingaruka ntabwo zijya zibura, ni ibintu bijya bitera inyatsi, nshaka ko mumenya kugira ngo mutazajya mukomeza kubikora. Bagakora ashatse kugaruka. Ahangaha ndimo ndanywa akantu bita kurukuma, karimo na black pepper cyangwa ni piripiri manga nashyizemo. Hanyuma aka kantu mu bintu bivura amavunane mu mubiri ni akambere. Hari umuntu ejo twavuganaga nabwiye kujya kugura kurukuma, ari muri Canada ndakeka. Ufata amazi ukayashyushya, yamara kubira ukayateruraho, ugashyiramo ikiyiko cya kurukuma, ugashyiramo agace gato cyane k'akayiko gatoya ka black pepper. Hama ya black pepper ukavangamo ugatereka, bikaba kazuyazi ukanywa, ariko utuvuzo twasigaye hasi ukirinda kutunywa uri umugabo, ariko iyo uri umudamu washyiramo andi mazi ukaza kugenda utunywa. Ni ibintu bivura kuvunagurika umubiri wose, ariko hari n'uburyo imyuka mibi isohokamo aho yagiye yitsindagira mu mubiri wawe. Ubu rero niko ngiye kunywa, karamufasha cyane kuri iyi gripe. Karanaryoshye ukuntu, ariko ukanyweye bwa mbere ureba nk'uwo batamitse igisura. Azacu wambaye barahe. Mauvaise habitude à laisser pour de bon. Akamenyero kabi mwamenyereye cyangwa twamenyereye tugomba kureka burundu. Iyi ni ya bonus. Ubwo gematria yanayirangije. Ne pas poser de l'argent sur la table. Pour manger, ntukajye ushyira amafaranga ku meza uriraho. Amafaranga azaguhunga, kandi hagati yawe n'umuryango wawe muzagira intonganya ziva ku mafaranga. Ntukajye ushyira amafaranga ku meza uriraho, ntabwo ari byiza. Ntukajye ushyira amafaranga ku buriri uraraho, amafaranga azaguhunga kandi uzahorana ibibazo byisubiramo by'amafaranga. Ntukajye ufata ingofero yawe wambara ngo uyishyire ku buriri, uzatakaza icyubahiro cyawe kandi uzagitakariza mu buriri. Aho uzajya gusambana cyangwa se uburiri bwawe busambaniremo. Ntugafate ingofero yawe ngo uyishyire ku buriri, c'est pas bon. Ntukajye uhisha amafaranga munsi y'umusego, bigutera kugira ibitotsi birimo imyuka mibi, ukarota ibintu birimo amafaranga bakwishyuza bakwirukankana bakubita, cyangwa ukarota bagukubita wibye amafaranga. Ya energy iri mu mafaranga rizamukira mu musego no mu mutwe pa. Nk'aba bandi barana telefone ku musego, nibwo ibibazamuka mu bwonko sinabura uko bingana. Ntukajye wishyuza umuntu amafaranga mu ijoro, kuko amafaranga azaguhunga. Nunayabona uzayakoresha nabi agupfira ubusa. Guhengera umuntu bugeze saa 3 z'ijoro, saa 4 agiye kuryama ari kumwe n'umugore cyangwa n'umugabo we, ugatangira kumwishyuza ngo umubuze amahoro, ngo ntari buryama amahoro, ukishyuza. Uzayabona ariko ntacyo azakumarira. Umubujije amahoro, yaragiye kwiryamira amahoro, ari kumwe n'umugore n'umwana, uriyishyuje. Ibi bintu uko tuzabisiga abavandimwe mwagiye mureka gupfa ibintu. Nana yakwishyura ntacyo azakumarira, ndabikubwiye. Nujya kwiyuhagira ntukajye uvugira muri dushe muvandimwe. Nujya muri wese ntukavugiremo. Niba guhamagara no kuri telefone ntukavugiye muri wese. N'igihe cyose uzaba wambaye igice cy'umubiri, wenda wambaye ipantaro, ntukavugire kuri telefone cyangwa se ngo witabe. Uri fragile, ntabwo wikwije. Vibration mbi zihita zikwinjiramo direct kandi ziba zije gusenya. Igihe wambaye igituza hejuru nta kintu gihari, cyangwa igice cy'epfo nta kintu wambayeho, ntukajye uvuga, si byiza. Niba uri muri dushe wivuga, niba uri muri wese wivuga, imbaraga mbi zikwinjiramo mu buryo bwihuse. Ntukavugire muri dushe rwose. Nujya muri dushe ntukabitangira gukubita akavugirizo kawe ngo urimo roga.
eh, ntabwo ari byiza. Iyo uri muri dushe ukavugiriza, iyo sinye ikurura inzoka yo mu mazi iza mu rufuro rw'isabune, kandi iyo nzoka iza gusenya. Wowe ntabwo uyibona, ariko rwa rufuro rw'isabune rukuzengurutse rurakoreshwa mu burozi, hazamwo inzoka iri muri rwa rufuro, kandi iyo nzoka irasenya gahoro gahoro, ibintu ukagenda bigusenyukiraho, icyo wari ugezeho kigasubira inyuma. Ntukajye ukubura nijoro muvandimwe, kereka uzi gukoresha umweyo. Ese burya umweyo muzi icyo ukora? Umweyo murawuzi? Wari uzi ko hari iminsi yo gukoresha umweyo gutya n'iminsi yo gukoresha umweyo gutya? Wari uzi yuko iwawe nugira gutyo ukabona ubonye abantu babiri batandukanye baje gucumbikisha, kandi ufite uburiri bumwe bagomba kuraranaho, kandi badahuje igitsina, umwe ari umugabo undi ari umugore, kugira ngo badasambana, dore ko abegeranyije umubiri burya ubusambanyi buhita bwinjira mu mubiri, ni fake, murabuzi. Uzi ko hari ukuntu ukoresha umweyo abo bantu ntibasambane? Ese ubigenza ute? Mu gihe bari muri salo urimo bagaburira, genda ufate umweyo uwushyire munsi y'igitanda bari burareho, uwushyiremo gusa, nta magambo uvuga, hanyuma ugende wiryame, ubabwire bajye kuryama. Niba nabonamo umweyo baravuga bati abo muri uru rugo niho bawubika, ariko barasinzira baricura, mubahagaze hejuru mubabwira ngo muze mujye kunywa icyayi. Niba hari n'ibyo bari bateganyije baramwara. Icyo bikubwira nuko barivuge ngo mwongere mu gacumbikire, kandi bavugaga bati wenda couvre-feu dufatiye hano ni mu ducumbikire. Aha, mweyo nzabubabwira ibintu n'uburyo ugomba kuwukoresha bitewe n'iminsi y'icyumweru, uko ugomba gukubura, kujyana iburyo, kujyana ibumoso, gusohora ibintu, gukubura uzana mu nzu kugira ngo watire abondance, uburyo umweyo ukoresha umurozi yaza kuroga bikamugarukira, ibintu byinshi. Umweyo ni ikintu kitoroshye kandi kidasanzwe. Ntukajye ukubura nijoro, kuko iyo ubikoze ukomeretsa la terre sakipata, urumva, kandi isi rwose ntukayikomeretse, kuko uwo mubiri wambaye ni uwayo, yarawuguhaye. Isi buriya ni mama wawe ku mubiri. Uyu mubiri ufite ni uw'ubwo butaka ureba ukandagiyeho, urimo uridagadura mu gituza cya mama wawe ku mubiri. Mama wawe ku mubiri ni isi, ni ubutaka. Uwo mubiri usiga ukawunogereza, ukawugira gute? Ujya ureba iyo myenge y'amazuru aho ireba hasi, bikwereka yuko waturutse hariya mu butaka, wowe mubiri. Ariko ubugingo bwawe ninde? Ni umwana w'Imana. Rero gukubura nijoro bwije cyane, komeretsa isi, kuko iri affaire de peau yirekuye. Rero ishobora kukoherereza ububabare wohereje, hanyuma imyuka mibi ikinjiriramo. Icyo gihe ukubuye nijoro wirukana imyuka myiza mu nzu, ni bibi. Ntukajye uvugiriza nijoro, kuko imyuka mibi yose ihita isubiza icyo kintu, iyo sinyari. Iyo uvugirije mu ijoro mu gicuku, imyuka mibi yose iri aho hafi ihita isubiza, kandi isubije iza mu kivugirizo cyawe. Inzoka niza mbere. Iyi nzoka nzabigisha iyo ariyo, ntabwo ari yayindi. Hari inzoka, hari n'inzoka. Ntukajye witaba umuntu wumva aguhamagaye akajwi kari ahantu hirya kure mu ijoro, utari wareba umuntu ngo akwegere urebe uwo ari we, kuko hari abanzi badasanzwe bakaze cyane bihindura, akaba ari igikoko cyangwa ari umuzimu, akaguhamagara wumva akajwi kavugira ahantu hirya akaguhamagara, hanyuma ukitaba, ure wakosasa, karakubaho pe. Ntukajya witaba nijoro ijwi ry'umuntu utareba cyangwa riri kure. Si undi nijoro mwitabira icyo uzagenzwa n'iki? Ntukajye utera umusumari
mu ijoro mu masaha yine saa tanu saa sita, numva kuko uba ufunze imiryango y'ibyishimo kuri wowe. Aho ngaho muri Afrique de l'Ouest babyita gudidada. Gudidada icyo bita risque d'accident, ushobora no guhura n'impanuka bukeye. Niba ubyutse umugore wawe cyangwa umufasha wawe akakubwira ijambo atari yajya kuri wese, kandi akakubwira ijambo ribi atarajya kuri wese, ubwo nushaka ubyuke wiyuhagira unywe icyayi usubire mu buriri. Ibyo ujya kunywa byose umunsi wose birapfuye. Biba bibi rero iyo akubwiye rya jambo ari mu gihe cye cy'imihango, ubwo rwose umwaka uvanze n'itaka biragutegereje. Iyo akubwiye rya jambo ari mu mihango akarikubwira ari ijambo ribi ariko arimo agutegurira n'icyo kurya, na rituweli za maji ntabwo ziri bugutabare, karakubaho tu. Abadamu mujye mwirinda kubwira abagabo banyu ijambo ribi babyutse bagiye, uramuzitiye. Nibyo bajya bavuga ngo urugo rubi rugutuma amazi rukagutuma n'umuriro. Umubujije amahirwe kandi uramwohereje ngo ajye kuguhigira, ajye kugushakishiriza. Agiye mwihangana. Ntukabwire umugabo wawe ijambo ribi urimo umutegurira icyo kurya, noneho uri no mu mihango uramwishe, n'ibiryo ugiye kumugaburira urabiroze. Mujye mwihangana kandi muba mwarabanye mukundanye. Niba mutarakundanye ngo ari mukurikije inyungu, nimugume hamwe ibisogororo umwako n'itaka bivanze bibambare, iyo mibare yanyu izabakoraho. Wa mudamu we irinde gukora ku matwi y'umwana akibyuka, yaba we yaba wowe mutarajya kuri wese uramwishe, urimo uramukorera ibintu bibi. Ntukakore ku matwi y'umwana akibyuka, ayo matwi aba afite receptivité, kwakira kwinshi, hanyuma ibyo wararanye ni nka energy negative n'ibicyo ugahita umukoraho ugahita ubimushyiramo. Mwabyuka umwana akagutuka igitutsi utazi iyo cyavuye, urangiza ngo umwana ngo yarezwe nabi kandi yari we wamureze, cyangwa ngo yakurikije imico y'iwabo kwa se cyangwa kwa nyina. Nuko ntugakore ku matwi y'umwana utari wabyuka ngo ujye kuri wese, cyangwa utari wabyuka ngo ukarabe mu maso, ntabwo ari byiza. Mukubita akabizu ku itama, mukubita akabizu mu gahanga, nuko ariko ujya kumwanjama amatwi ushyiramo iyo misokoro y'ibintu bibi. Hanyuma reka mbahe, nigeze kubasezeranya yuko nzababwira ibijyanye n'ikintu bita réserve miroir. Mwaba mubyibuka? Réserve miroir ni iki? Réserve miroir cyangwa amasaha y'indorerwamo ni igihe ureba ku isaha ukabona harimo imibare isa. Urugero, ugiye kuryama nijoro urebye ku isaha ubona harimo 00 nk'isaha, hanyuma ku minota hariho 00. Bifite icyo bivuga. Nibyo ngiye kubabwira mu buryo bwihuse. Interpretation ya réserve miroir ni iyi ngiyi. Nk'iyo 00 nari nkubwiye, donc hari 00 ahari isaha, ku minota naho hari 00, bikubwira yuko vous êtes face à un choix difficile, donc uri imbere y'amahitamo akomeye, kubyo bizagusaba kugira icyo utakaza cyangwa icyo utanga kugira ngo ugire icyo ugeraho. Iyo 00 nicyo ikubwira. 0101 urakunzwe, nubwo wumva uri wenyine kandi ukumva santima yuko uri wenyine, cyangwa se kumva uri wenyine biguhoraho, ariko urakunzwe mu by'ukuri. 0202 bivuga ko ufite ibintu urimo uhisha kugira ngo abantu udashwana n'abantu, cyangwa n'abantu ubwabo bagashwana, wabaye umunyamabanga, swat kugira ngo abantu badasenya, swat kugira ngo ariko ufite ibyo uhishe kandi isanzure rirabibona. Ni nko kukubwira ngo ibyo uhishe nous approuvons, turabyemera, ceceka,
udateranya abantu bizabaturukeho hagati yabo ntibizaguturukeho. 0303 yakubwira ngo shyira ibintu byawe ku murongo kandi ku mugaragaro. Ibyo bintu ni ibihe? Ni ibintu ufitanye n'umuntu. Urugero, ukundanye n'umukobwa, warabihishe nta muntu n'umwe ubizi, urashaka kubana nawe ariko ntumwerekana, ntunamushyira ahagaragara. Ubwo burindyarya kabisa, imwe mbi cyane. Niba ubona 0303 ejo ukongera ukayibona, birakubwira ngo shyira ibintu byawe ku mugaragaro ahabona hagati yawe n'uriya muntu mukundana, uriya muntu ukugendaho ubona akwishimiye nawe ukamugendaho. Ibyanyu ni mubishyire ku mugaragaro. Sivuga ngo mujye kuvuza abahana ngo murasezerana, dore ko nabonye n'imisezerano y'iki gihe babaha kubana karamata ntibabahe gatanya, ariko bikarangira muri za gatanya ntazi iyo ziva. Ariko shyira ibintu byawe ku mugaragaro, umuntu wawe mwerekane ni wowe wundi, mukunde, gire neza. 0404 barakubwira ngo soyez prudent, be careful. Hari umukino uri gukinirwa kuri wowe ku bantu bashaka gutwara umwanya wawe mu kazi. 0404 0505 bikubwira yuko hari umuntu ugukunda mu buryo nyabwo kandi bwuzuye, muziranye ariko wowe utagitekereza, ariko arahari, arakubona kumbura gukunze cyane, akicecekera kugira ngo atakubresa cyangwa iki, ariko aragukunda biri seriously. 0606 ufite inshuti iri fidele kabisa, iri loyal, igufata nk'umuntu w'agaciro mu buzima bwayo. 0606 iyi nshuti ntabwo mvuga iyindi bya bindi by'abagabo n'abagore, oya, ni umuhungu mugenzi wawe, ni umukobwa mugenzi wawe, ariko twabonye yuko hariho n'inshuti mukundana bisanzwe hatarimo sex. Akaba ari umukobwa ukamubwira amabanga yawe nawe akakubwira ye, kandi mukuzura, ariko ntibirenga aho ngaho, mukubahana, mugahana agaciro, ariko ntibirenga. 0707 bivuga yuko hari umuntu muziranye kuva kera, muri iyo minsi ko yabonye ko agukunda cyane, yabonye ko ibyo yitaga ubushuti ari urukundo. Ubwo rero itegure, agiye kugaba igitero cy'urukundo. Kandi iyo umuntu yagukunze, wagira umugabo wagira umugore, ibyo ntacyo bimubwira. Urukundo burya ni ikindi kintu. Uwo muntu rero yagize prise de conscience, abona ko agukunda, abona ko uri ngombwa mu buzima bwe, waba umuseribateri waba iki, ariko yarabibonye. Ubwo rero kandi musanzwe muziranye hashize igihe kinini cyane, mwari inshuti bisanzwe, ariko we yaje kubona ko icyo afite kuri wowe ni urukundo. Aho rero nicyo 0707 ni kuvuga saa moya n'iminota 7. 0707 cyangwa mufate imibare gusa. 0808 ni ukuvuga ngo iyiteho, urimo uriyangiza, reba discipline ukurikiza, ujye mu buryo, naho ubundi byabiba bigusenyukiyeho. Soit unywa ibiyoga, soit unywa ibiyobyabwenge, soit ugenda mu bintu runaka, urimo uragenda nabi. Iyiteho. 0909 birakubwira ngo ni intangiriro y'ubushuti busanzwe. Ubushuti ari urukundo n'umuntu runaka kandi uzakugirira akamaro. Ni intangiriro y'ubushuti n'umuntu runaka kandi barazakugira akamaro. Ni icyo bita amitié, ntabwo ari urukundo. Amitié n'urukundo bitandukanye. Amitié ni ubushuti, urukundo ni urukundo nyine, amour cyangwa ururove. Mu bintu byanshimishije muri kino gihe, urukundo iryo jambo ni ryiza, ariko kubisaho ururove ubwo ni Ikinyarwanda n'icyongereza kumva biraremereye. 10 hari umuntu ubonye ko agukunda, kandi uwo muntu akenshi ni uwo mu kazi. Nuvanga urukundo n'akazi, kazi yako. Ariko ahangaha 10 ngo quelqu'un découvre ses sentiments envers vous, cyane cyane au travail.
11 itonde utaba umuntu utwaza igitugu abamukikije, cyangwa se uwo mukundana ngo umutwaze igitugu mugenzi uko ushaka, caha cishwa ha, wivuga ikisho uyu, wireba uriya, wicira wikorora, nta n'urukundo rubamo, sinzi ibyo muba murimo. Ntabwo umuntu ukunda umugenzi utyo. Gufuha bibaho, nibyo bibaho, ariko sinabyiza cyane, wabyibuza kuko iyo ukunda umuntu uramwizera ntikabura, ariko ujye ugerageza. 12 roho yawe irimo irasobanukirwa ibintu byinshi, kandi ni umwanya wo kuba wagira icyo usaba Imana, kandi ukakibona. 13 icyo wasabye ushobora kugihabwa niba ari ikintu kijyanye no guhindura ubuzima, ukava mu buzima bumwe ujya mu bindi. 14 ushobora gusubiramo gusaba ikintu cyawe niba wizeye yuko icyo urimo usaba ariyo mahitamo yawe yo mu buzima. 15 muri wowe habyutse urukundo wagiriye umuntu wa kera, kandi urwo rukundo rugiye kugaruka mu buzima bwawe. Itonde. Ujye mushyira ibintu au clair. Umuntu niba muvuye mu rukundo mugasigara muri inshuti, bimushyira hariya mutabishoje kuvuga uti iby'urukundo tubivemo dusigare turi inshuti, kuko hari igihe kigera umuyaga ugahindukira, umuyaga wahindukira, urukundo rugahindukira, usanga mwongeye gukundana mwana amaze no gushaka, umwe ukwe undi ukwe, we ntimugiye kuzisanya ari ebyiri, abantu bane direct bahita bajya mu kibazo, abana babo 15 bajye mu kibazo, umuhanda na za ruhurura zibone abana batagira aho baba kubera ko mwatanye. Ujye mwitonda. 16 ahangaha baravuga ngo hari umuntu ugukunda, kandi uwo muntu ni umuntu w'inzobe, iyi ni blonde. 17 hagiye kubyuka imvura y'isegenya mu kirundi ko babyita, cyangwa hagiye kubyuka imvura y'amahindu y'intonganya. Bakakubwira ngo ukwikunda kwawe ugutegeke, kubera yuko nutagutegeka haravamo intonganya zivamo no gushwana burundu. Hagiye kubyuka doko ni igihe kibi, hagiye ariho intonganya hagati yawe n'abo muri kumwe. Rero ukwikunda kwawe ntugushyire hejuru, ahubwo ureke abandi bavuge nawe bumve, kandi wirinde yuko bijya mu ntonganya. 18 ni igihe cyiza cyo gukora ibintu byawe wasabye muri iyo minsi cyangwa uwo munsi. Nubona 18 jya umenya yuko hari ibyo washubijwe, noneho ongeraho n'ibindi saba. 19 ngo ihangane ukoreka meditation, ubumenyi buri ku muryango, burashaka ko umenya usobanukirwa. 19 nzababwira n'ibindi bya 19 20 hari umuntu uri kugutekereza, kandi arimo aribaza niba ikinagufitiye n'urukundo cyangwa n'urwango. Ahangaha muzasobanukirwa yuko urukundo n'urwango burya ni bimwe. Hari umuntu wumva agukunze, ariko igihe akuri ruhande yabona ukoze akantu kajyanye n'ibyo atekereza akumva yakuroga ugapfa, afazara akakubona uri mayiti bashyiraho agataka, aho kugira ngo akubone ku rundi ruhande adashaka. Noneho uwo muntu rero 20 biravuga yuko uwo muntu aho yicaye rimwe aravuga ati ko se Claude iransika ndamukunda cyangwa ndamwanga, ibye nanjye bimeze bite? Murumva icyo kintu? 21 no kuvuga ngo gutsinda kwawe kuri ku muryango. Projet, imishinga ufite bishyire mu bikorwa, gutsinda kuri ku muryango, kora. 22 hari umuntu ugiye kuguhamagara
ufite agaciro, uwo muntu afite agaciro, ni umuntu wo hejuru, soit ni umuyobozi, soit ni umukungu, donc ni umuntu socialement mu buryo bwo kubaho muri societe, afite intera agusumbya, ariko inama zawe aziha agaciro cyane, none arashaka kuza kukureba ngo umugire inama. Ubwo rero nawe niba uri mu kibazo runaka, umenye gukuramo esheke, mujye muha agaciro ibyo mufite. 23 hari umuntu ukeneye ko umurinda, kandi uwo muntu ntabwo muhuje igitsina. Umuntu w'igitsina gabo, wowe uri umugore, ni umuntu w'igitsina gore, wowe uri umugabo, akeneye ko umurinda, yaratewe. Impamvu rero tugeze kuri 23 ni uko iyo uvuye kuri 23 ujya kuri 0000, donc saa sita z'ijoro, midnight. Aya masaha y'indererwamo ndagira ngo mbabwire yuko ahura n'ibyo bita arikane 22, cyangwa se no ku makarite bita taro, cyangwa taro do Arena, za taro do Marseille n'izindi. Ibyo tuzabireba, za taro majeur, nibyo bita 22 arikane majeur n'izindi. Ibyo ni ibintu tuzagenda tureba nyuma. Ariko uko nababwiye 00, iyo ushatse kuyishushanya na taho cyangwa se na arikane, 00 c'est Roma ni ikintu kiba ku bwato, bivuga sacrifice, attente, préparation, kwitanga, kwihangana, ugategereza no kwitegura. 0101 le batteur, abazi taro bazi icyo bivuga, solitude, kwigunga, isolema, kuba wenyine. 0202 la papesse, dualité et complémentarité, kuzuzanya, ibibiri byuzuzanya, conflit avec l'autorité de la mère, gutyo. Nzabivuga ibingi bizabivuga kwabyo, ni byanyu, nabyize kera, ndabika, narababikiye, namwe mwihangane mubike amashyushyu, uzabimenya. Ngiye kubategurira cya kiganiro nababwiye kijyanye na gematria, cyangwa gematria, n'uburyo ikoreshwa muri Bibiliya. Murebe ibintu mwahishwe, murebe ibintu mutahawe. Uwiteka abaho umugisha, barinde. Uwiteka abaho umugisha, amurikishirize mu maso he, abagirire neza. Uwiteka abahe umugisha, abarebe neza, abahe amahoro. Kanisomere ku kantu kanjye mbabwira ngo ciao.